Igicamunsi kiza bakunzi b'ikiganiro Man of the Match ni ikiganiro gitambuka kuri IFM ni channel online ibagezaho ibiganiro bitandukanye harimo n'ibiganiro by'imikino nawe ushobora kujya kura subscribe notification n'ibindi kugira ngo ibiganiro byacu bigereho gatanu kuri gatanu nkuko mumaze kumenyera no musi turaza gukora special yo gusoza fazale ya championnat y'ikiciro cya mbere mu Rwanda aho ubungubu tugiye kubagezaho update ziri kubera kuri Stade ya Kigali aho hari derby y'umutekano umukino ugiye guhuza ikipe ya APR FC n'ikipe ya Police FC turaza kuba tubigarukaho byose turahari live update yose iraba kuri uwo mukino muraba muyibona hano gatanu kuri gatanu turaza kugaruka kuri uwo mukino ese ni bande bari bumanzemo byose turabifite hano gatanu kuri gatanu nago bikiri ngombwa kugira ngo tubabwire ngo ikiganiro kiboneka ryari sanga cyangwa iki maze kumenyera ko mu masaha ya nimugoroba buri wa mbere buri wa gatatu no buri wa gatanu Man of the Match ibihari tuba dufite umuntu w'umwihariko twatekerejeho kugira ngo tuze kumuganiriza nka Man of the Match w'ikiganiro cyacu uyu munsi nabwo ndabizi mufite amatsiko Man of the Match wacu uyu munsi ninde ariko turaza kwibanda ku ngingo zigera kuri eshatu harimo ibyanditswe mu mikino turaza kureba n'ibiki biri kwandikwa bibyutse byandikwa kuri no munsi wo kwa gatanu tuze kureba championnat y'ikiciro cya mbere mu Rwanda uno munsi nibwiri bushyirweho akadomo kubijyanye na fazale uno munsi nibwari bushyirwe akadomo kubijyanye n'igura n'igurisha turaza kubireba byose tuze kureba imikino ya AFCON itegerejwe ku munsi w'ejo no ku cyumweru imikino ya kimwe cya kane turebe n'ibindi bigenda bivugwa mu mikino amakuru agiye atandukanye muraza kumenya gapapu yabereye muri Arsenal nandi makuru yagiye yandikwa kuri uyu munsi wo kuwa gatanu hanyuma Man of the Match wacu dufite meya w'akarere ka Rutsiro yitwa Murekatete Trifozi turaza kumuganiriza tumuhuze n'imikino ni meya mushyashya w'akarere ka Rutsiro akaba yatuganirije cyane mu mikino ugabanya Rutsiro muraza kumenya ese Stade yanyu aho kwirwa mutira akarere ka Rubavu Stade yanyu bigeze hehe byose Trifozi ya bituganirije ya kuri mikoro za IFM nyuma turaza no kureba amateka ye muri rusange n'uburyo yagiye ku mwanya ubuyobozi twerekeze n'ahandi hagiye hatandukanye reka tuze duhera ku mukino wa APR FC na Police FC ni derby y'umutekano ubundi n'amakuru yandi turagenda ducangamo twerekeza no kuri Man of the Match wacu nitwa Jonathan Hazard mugiye kubana muri iki kiganiro televiziyo ni IFM murabizi iboneka kuri channel ya online reka nitse gatoya nze twitangirire na update ziri kuri Stade ya Kigali I Nyamirambo turi kwa gatanu turi tariki 28 turi ku munsi wa nyuma wo gusoza fazale turi ku munsi wa nyuma wo icyo bita mercato wo gukora transfer window ku bakinnyi bo mu Rwanda ubwo byose turaba tubigarukaho uko byifashe ni ikiganiro Man of the Match by'umwihariko mugezweho nanjye Jonathan Hazard fatanyije n'abagenzi banjye baba bari kuri technique kugira ngo ikiganiro kibagereho gatanu kuri gatanu reka nitse gatoya nze ngaruka nido bakunzi b'imyidagaduro by'umwihariko bakurikira amakuru ya online twabazaniye ikinyamakuru gishyashya kibagezaho amakuru y'umwimerere harimo tubagezaho amakuru y'imikino ya buri munsi agezweho yaba muri basketball volleyball handball rugby na football by'umwihariko ndetse n'indi mikino igiye itandukanye kubufatanye na IFM the destination live. Yes reka tugaruke tubagezaho ko umukino wa APR FC na Police FC ni derby y'ingabo z'igihugu n'ubundi musanzwe mubizi na amakipe tutajya tuvuga ibintu byinshi kubera ko biragorana kugira ngo ikipe ya Police izatsinda APR niba bibaho byaranabayeho ni nka rimwe n'ibintu bitajya bipfa gukunda
ariko n'ubundi APRFC n'ubundi ni ikipe isanzwe imenyereweho kwitwara neza, ni ikipe kugeza kuri ubu iri ku mwanya wa kabiri ariko ifite ibirarane bibiri, iyo urumva ko igifite chance y'amanota 6 iharanira, ubwo wenda turaza no kubirebaho twinjira muri shampiyona. Ni APRFC n'ubundi nishimwe Pierre uri mu izamu, niyo mugabo Claude kuri gatatu, ni Sayimana Aimable, ni Buregeya Prince, ni Ruboneka Jean Bosco, ni Mugisha Bonheur, ni Mugisha Gilbert, ni Byiringiro Lag, ni Manishimwe Jaberi, ni Mugunga Eve. Nawe bakinnyi n'ubundi ikipe ya APR igiye kuba ikoresha. Hanyuma wenda tugiye no kureba kuri shampiyona ku munsi w'ejo uko yagenze, ni ikipe ya Mukura Victor Sport yatsinze Tenseri igitego kimwe ku busa, ni Rayon Sport yatsinze Gasogi United igitego kimwe ku busa, ni Bugesera FC yatsinze Gicumbi FC ibitego 2 ku busa. Uyu ni umukino by'umwihariko twari tuhabaye, muri kugenda mubona n'amashusho. Ibitego byose byatsinzwe na Sadik Tsure ku minota 34 no ku minota 37. Ni ikipe ya Etoile de l'Est yanyagiye ikipe ya AS Kigali ibitego 2 ku busa, cyangwa se twabwira umutoza Kamarade ati courage. Nahoze mbona abantu bandika ati impapuro sizo zitoza, kuko Kamarade rwose yakoze agashya. Ni Rutsiro FC yatsindwaga n'ikipe ya Musanze ibasanze i Rubavu. Aya makipe yombi yaba Rutsiro yaba Gicumbi ndibuze kusa nkuyatindaho gatoya. Hanyuma APRFC iri gukina na Police FC, Marine FC na Kiyovu Sport nazo ziri gukina, Espoir FC iri gukina n'ikipe ya Gorilla Football Club. Nibyo ukugeza kuri ubu ngubu Kiyovu Sport iri ku mwanya wa 2 n'amanota 29, ifite irimo irakina n'ikipe ya Marine FC. APRFC iri ku mwanya, ubwo Kiyovu Sport yo isigaje uyu mukino niwo wa nyuma, mu gihe APRFC yo isigaje imikino igera kuri 2, harimo uyu wa Polisi n'indi mikino 2 y'ikirarane ifite 28. Rayon Sport yafashe umwanya wa 3 na 26, AS Kigali na 28, umwanya wa 4 Police FC na 23, Musanze FC na 23, ndetse na Mukura Victor Sport n'amanota 20. Twugaruke gatoya kuri match zabaye ejo. Hari operation ikomeye nyuma y'iki kiganiro muri buze gukurikira ikipe ya Gicumbi FC. Turebe neza, twibaze neza Gicumbi FC byagenze bite ko irangije fazare itari ku mwanya ushimisha abanyagicumbi se, kwiri gutsindwa cyane bimeze bite? Iyo no operation bararike mu kanya gato ku isa 12 turaba tuhageze kabisa, tubaha fact zose z'impamvu nyamukuru ituma Gicumbi itari kwitwara neza. Reka manze numve umutoza Ndayiragije Etienne ku munsi w'ejo watsinze. Umutoza Chamaso turaza kuba tumugarukaho mu kiganiro cyacu kiri bukurikire iki ngiki. Ni Ndayiragije Etienne ku munsi w'ejo amaze kwifatira ku gakano ikipe ya Gicumbi FC. On a merci pour les félicitations. Match yatangiye ifiteho ka precipitation yo gushaka gukora, haracyarimo guhuzagurika mbese. Imana ko tubinye turuko abana babikoze, gushima Imana ko intego ari turuko. Hanyuma kubijyanye no gukina turacyari on and off, igihe babikora bakabyibagirwa. Ndumva ko ni ekipe itanga icyizere ko nidukora cyane tukazapunguza ayo ma off, ayo makosa menshi, tukazamura ama positif bafite. Ndabona ashobora kuba ari ikipe zayimezanga mu Misiri. Ntabwo ari des semaines ofetse, ni nka une semaine, kubera ko indi semaine zaba ari semaine déjà ya competition, donc nkaho dufite nk'icyumweru kimwe cyo gukora. Ndashaka kugiprofitaho noneho bakore cyane kugira ngo teko twabona icyo dushaka kugeraho. Nkuko navuze ko harimo on and off. Kwanza ibyo nshaka ko bakina physically ntabwo nabateguye kubigeraho, birasaba imbaraga nyinshi, birasaba ko bagendera kuri iyo speed yanjye nshaka kugira. Icyo ngiye gukoreraho muri no minsi kugira ngo babashe kubikora cyane, kubera ko ikibaranije cyane nayo mafuti atuma biruka inyuma ya baro ugasanga ari out of position, haya hagombye kuba si hari, izakomeza kugaruka ikataye munaniza. Niba bapunguza ayo makosa bakayishira mu gukora ibizima,
nivo zazamuka ngiye gufita muri une semaine mbese. Muri miterere yanjye ntabwo njya nemera cyane byo kugura kongera. Icyo nemera cyane no gukora aho ufite kuko nawe ugiye kuzana nawe bafite amakosa. Ndavuga n'ubuyobozi niba hari igishoboka ko wongera saba ntawe, ariko niba dufite ndabona byansabeza imbaraga gukora komeza gukora abo dufite, hari igihe tuzabamenyesha mbese ko hari icyo twongereje mu cyenda se cyangwa filozofi yanjye ko ni positive football. Ndashaka ko tujya mu izamu, dushaka igitego tujya mu izamu, niba bishoboka ko ntatera mu izamu ngapasa undi mugeza akajya mu izamu, mbese turashaka ko dukina umupira uri positive tujye muri mu izamu. In general umupira agomba kuba ari uwacu wa Bugesera tuwufite mpaka match irangira. Yes, ni ko bimeze. Ndayiragije cyane avuga ati ngiye filozofi yanjye ni ugutsinda twerekeza imbere, ntago ari ukudefanda cyangwa se ibindi. Ni ikiganiro yagiranye n'itangazamakuru kuri mikoro za IFM. Hanyuma uwo mukino nta byinshi turi buvugeho cyane kubera ko ikipe ya Gicumbi ndaza mu kanya nyisesengura, ahubwo reka twikomereze n'andi makuru ari kugenda ayanditswe. Ni umutoza mwita Pedro dos Santos, akaba amakuru ari kungera hari uko ategerejwe i Kigali mu ikipe ya Rayon Sport. Uyu ni umutoza watoje amakipe arimo FC Porto, agatoza nk'umwungiriza, agatoza amakipe arimo Al Tain, akatoza amakipe arimo Al Ain n'andi makipe agiye atandukanye arimo Almeria yo mu gihugu cya Espagne. Ubu ngubu rero akaba ari kuvuga ko agiye kuza mu ikipe ya Rayon Sport nk'umutoza mushya w'ikipe ya Rayon Sport. Mu bindi byagiye byandikwa ni Bukuru Christophe ku myaka ye 25 yasubiye mu ikipe yahozemo ya Rayon Sport nyuma y'imyaka 3 ayivuyemo, ubwo arakina mu mikino yo kwishyura Bukuru Christophe. Hanyuma dukomeje n'ibindi byagiye byandikwa hano mu Rwanda, Kwizera Piero ubu ngubu yamaze kumvikana n'ikipe ya Rayon Sport, ubu ngubu agiye kwisinyira amasezerano y'imyaka igera kuri 2. Indi nkuru yasohotse ku munsi w'ejo ameze neza cyane ni amabwiriza mashya ya minisiteri, aho yafunguraga ibibuga yemerera abafana ko bagaruka ku bibuga. Igisabwa nuko uba ufite inkingo zose zisabwa kugira ngo wemererwe kureba uyu mukino uwo ari wo wose. Kwikingiza twita rapid test yavuyeho, ngo bisaba kuba warikingije gusa. Hanyuma yindi nkuru ni ishyirahamwe ry'umukino w'amagare ni Ferwasi kufatanye n'urwego rushinzwe intwari z'igihugu n'imidari y'imeta byishimwe yitwa Sheno, ryateguye isiganwa ryo kwizihiza umunsi w'intwari. Isiganwa rikazaba ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2020, ubwo ni ku munsi wo ku cyumweru, rikabera kuri Stade ya Kigali Stade Amahoro i Remera. Nuko bimeze. Hanyuma muri Kiyovu Sport naho basinyishije umwataka wavuye muri AS Maniema muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwa Benjamin Kasongo, akaba ari umuvandimwe wa Bigirimana Abedi, akaba yamaze rwose kuba asinya, ariko akakongomani nikabura ni Benjamin Kasongo Lokando. Akaba yakinaga mu gihugu cy'u Burundi asatira uyu muvandimwe. Nuko nyuma ibindi byagiye byandikwa, wenda tugiye turebera hamwe no ku mugabane wa Afrika ku byanditswe cyangwa se ku mugabane w'i Burayi mu gihe byagiye byandikwa hirya no hino. Ni muvandimwe bamwita umuvandimwe wo muri Avuze Adama Traore, diru rwose yo kuba yatizwa muri FC Barcelona ikaba kuba yamaze kuba dani. Uyu Adama Traore akaba yagiye kwerekeza mu gihugu cya Espagne gukina ikipe ya FC Barcelona, mu gihe wita Samuel Etofis ufite 1/4 ku munsi w'ejo akaba yamaze gushyira imishahara mfatizo y'abakinnyi muri shampiyona y'igihugu ya Cameroon. Avuga ko mu cyiciro cya mbere mu bagabo n'abagore nta mukinnyi ugomba guhembwa
munsi y'amadolari 180 ku kwezi, ubwo ni 180 by'amafaranga y'u Rwanda. Mu gihe mu cyiciro cya kabiri ni amadolari 90. Ubwo nuko bimeze, mu gihe abiwacu usanga no mu cyiciro cya mbere haba gihembwa 30,000. Birazwi rwose, amakipe agenda bikora. Nibyo byanditswe twagarukaho. Hanyuma twihuta cyane twagaruka no kuri imikino iteganyijwe ku munsi w'ejo n'igikombe cya Afurika ku isaha 12 Gambia izaba yakira ikipe ya Cameroon, nubwo Cameroon iri waba ariko ubwo Gambia ariyo izaba yakirwa n'izaba yambaye home kit. Hanyuma ku isaha 3 Burkina Faso ikina n'ikipe ya Tunisia. Ku munsi wo ku cyumweru 12 Egypt na Maroc, derby y'Abarabu. Hanyuma Senegal na Guinea Equatorial muri kimwe cya kane. Nuko bimeze, twihuta cyane reka duhite twerekeza no kuri man of the match wacu uyu munsi. Nahoze mbona kubera abameya ari bashya kuri poste twakoze, iyo urebye kuri usacinze kuri Google abameya usanga ukandikamo Murekatete Trifozi, ubona ifoto y'umumeya wa Ngoma rizamutse. Ubwo abantu ubwo ngenda ndakondana Igihe kuri Twitter yabo, kuko nibonaho niho nakuye source y'ifoto y'uyu muvandimwe. Ariko ubwo muratwihangana kuri post twasharinze nuko uyu nguyu uriho ari meya wa Ngoma, ariko twebwe dufite Murekatete Trifozi nka meya w'akarere ka Rutsiro. Uyu nguyu akaba afite impamyabumenyi ya A0 muri management iyerika yize kuri iyerika Gisenyi, akaba afite masters muri microfinance muri Ruhengeri, Ines Ruhengeri. Kuva mu mwaka wa 2000 kugera 2003 yari umuyobozi wa koperative 2004 kugeza 2016. Afite amateka menshi, ntago turi bugende tuyagarukaho. Yabaye directeur ushinzwe planning mu karere ka Musanze, akaba secrétaire executive w'umurenge wa Muko mu karere ka Musanze, akaba ubwo n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa karere ka Musanze, akaba muhuza bikorwa wungirije w'inama y'igihugu y'abagore SNF mu karere ka Rubavu, ndetse akaba umutoza w'intore mu byiciro binyuranye. Numwe mu bari bagize inama y'akarere ka Rutsiro, akarere mu nama njyanama y'akarere ka Rubavu, akashinzwe ubugenzuzi mu karere. Ubu ngubu rero akaba ari we muyobozi w'akarere ka Rutsiro. Tumuciyemo gakeya, ubwo ni amakuru baduhaga ubwo yiyamamazaga. Akaba rero ari we dufite nka man of the match wacu uyu munsi, ni meya w'akarere ka Rutsiro. Reka tumuganirize atubwire ku bijyanye na stade ndetse n'ibikorwa remezo by'akarere ka Rutsiro uburyo bigarukaho, hanyuma tuze dusoza n'ikiganiro cyacu. Nk'abayobozi b'akarere ka Rutsiro mukaba muri gufata iya mbere yo kuza kureba ekipe yanyu ibahagarariye n'akarere, bivuze iki kuri ekipe? Ese bivuze iki ku baturage b'akarere ka Rutsiro? Murakoze cyane. Nk'abayobozi gufata iya mbere kuza kureba ekipe yacu, hari icyo bisobanuye yuko ubuyobozi bw'akarere ndetse n'abaturage bishimiye ekipe y'akarere, ko ni uburyo bwo kuzamura morali y'abakinnyi ndetse n'iy'abaturage, kandi tunishimiye ko abakinnyi bacu bamaze iminsi bakina bagatsinda. Ni nayo mpamvu rero tuba tugomba kubaba hafi nk'ubuyobozi, kugira ngo dukomeze tubereke ko turi kumwe nabo, morali yiyongeye n'undi barusheho gutsinda. Ikipe iri mu icumbi irakinira mu karere ka Rubavu, akarere ka Rutsiro bimeze biti mu bijyanye n'ibikorwa remezo nk'ibyo mugenzi wanjye yari yagarutseho? Murakoze cyane. Akarere ka Rutsiro mu bijyanye n'ibikorwa remezo, ikigaragara cyo nuko ibikorwa remezo bigenda byiyongera. Kuba ikipe rero iri Rubavu, harateganywa ko Stade nimara gukorwa neza n'ubundi ikipe izagaruka igakinira ikaba mu karere, ndetse ari naho ibarizwa. Ntabwo dushimishije no kuba ikipe iri mu kandi karere, ariko kuko impamvu yatumye baza mu kandi karere nuko batarabona Stade yo gukiniramo, ariko biri mu nzira kugira ngo bikemuke ko umwaka utaha ibikorwa bizaba byatangiye. Umwaka utaha. Ese nk'akarere ibyo mushyira muri ekipe n'uburyo iri kwitwara, murabona bihagije cyari icyo mugiye kongeramo nk'akarere?
murakoze. Ibyo dushyira muri ekipe mu by'ukuri ntabwo bihagije, ariko bijyanye n'ubushobozi bw'akarere kuko byose bishingira ku bushobozi bw'amafaranga akarere kinjiza, ariko kubera ko akarere kaba gafite n'abandi bafatanyabikorwa, turateganya gukomeza gushaka ubushobozi bwo kugira ngo tubongere ingengo y'imari basanzwe bakoresha. Murifuza ko ikipe yazarangiza mu myanya ingahe? Kuko amakipe ni 16, ubwo nkamwe nk'akarere murifuza ko nk'inyenyeri murikira Rutsiro, nibura mwifuza ko Rutsiro yabiyakangaye muri shampiyona? Birumvikana, nta muntu usaba umwanya w'inyuma, tuba dukeneye ko Rutsiro yaza mu mwanya wa mbere, cyane cyane ko dufite abakinnyi babishoboye kandi bazi gukina neza. Icyo twifuza rero ni uko Rutsiro yaza mu mwanya wa mbere mu gukina. Ese uretse wenda nko kugira hari umukinnyi n'umwe wo muri Rutsiro uzi? Murakoze. Ntekereza ko n'impamvu naje kureba abakinnyi ni uko kuva ku komite nyobozi twatorwa bitewe n'akazi kenshi twatangiranye kajyanye n'igikorwa cy'ikingira, ubwo rero naje kubonana n'abakinnyi kugira ngo tuganire n'ubundi tunamenyane. Niyo mpamvu muri kumbona aha ngaha, ubundi nagombye kuba ndi mu bindi bikorwa dufite byihutirwa bijyanye n'ikingira. Yes, reka tumushimire Murekatete Trifozi, avuze byinshi bigiye bitandukanye. Reka duhure mu kanya kuri operasiyo ya Gicumbi FC, dufite facts zigiye zitandukanye. Operasiyo iravuga ati ku ikipe mwihebeye tuyireke igende. Ndaje mbazanire fact. Ese ikibazo ni umutoza, ese ikibazo ni ubuyobozi, ese ikibazo kirihe? Kwa Gicumbi FC kugeza kuri ifite amanota 12 iri ku mwanya wa 14, nyamara ari ikipe yatwaye igikombe cy'ikiciro cya kabiri, yanatangiye neza, ubona ko igenda yivangira. Ese mu gice cya kabiri hazakorwa iki? Mukanya muri operasiyo duhure saa 12 kuri IFM TV. Nge nitwa Jonathan Hazard, reka mbabwire ngo mukomeze mukurikire umukino uri guhuza ikipe ya Police FC n'ikipe ya APR FC. Live updates zose ziragenda zibageraho uko bihagaze. Reka mbabwire ngo ciao weekend nziza kuri mwese.